Kenshi bajyaga bafata ingoyi z'iminyururu, bagafata amaguru bakaboha, bagafata amaboko bakaboha. Bibiliya iravuga ngo igihe bamubohaga ibisazi bigahaguruka, nta muntu wabashaga kumubohesha iminyururu, kuko nayo byarahagurukaga akayicagagura, akayivunagura. Bibiliya iti nta muntu wabashaga kumuhosha. Iteka ryose ku mwana nijoro yahoraga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi. Ndababwira icyo umusozi usobanura. Agasakuza, akikebesha amabuye. Iyo yabaga amaze kuva ku musozi yasubiraga mu mva. Uyu rero yapfuye agenda, yapfuye ahagaze. Uyu muntu mwusoma muri iri somo ntabwo ari umuntu, ntabwo ari ya mirambo tugenda tugashyira mu buruhukiro, tukagenda turira tukihanagura. Ntabwo ariyo nshaka kuvuga. Uriya wo, uretse ko no muri iyi minsi ibintu byo kurira abantu benshi ntibashaka, bazabihagarike. Uko bucya bukira abantu bazagumya kurama ku isi, amaso yabo azareba ibintu ku buryo bazabaza bati: "Ubundi ubu iyo tuba twarapfuye twamaze iki ku isi?" Ubu muri iyi minsi gupfa nibyo byiza kurenza kugumya kubaho. Ushobora kutumva ukuri kw'ibintu mvuze, ariko uramutse ukoresheje ubwenge neza wasanga ibintu mvuze harimo ukuri kwinshi. Ndabisubiramo: muri iyi minsi, nubwo abantu bakunze kubaho, abantu bakaba bakunze kurama, ndashaka kubatangariza ko muri iyi minsi abantu bapfa bari kwikinga ibintu byinshi. Ubu gupfa nibyo byiza kuruta kugumya kubaho. Abantu bazagumya kubaho, amaso yabo azareba ibintu biri scandale, ku buryo abantu bazibaza batari ku bundi kuki tutapfuye. Hari igihe umwana azakuririra mu matwi ubure n'ikijumba cyo kumuhoza. Hari igihe abantu bazakenera ahantu bihisha bahabure, isi yamaze kubashyira mu kagozi, ku buryo umuntu azibaza ati: "Ubu iyo mba narapfuye byatewe n'iki?" Mu yandi magambo, muzasome mu magambo yanditse muri Ezekeri igice cya 7 25, haranditse ngo: "Icyo gihe ishyano rizasimburwa n'irindi shyano, inkuru mbi izasimburwa n'iyindi nkuru mbi." Ngo bazashakira iyerekwa ku muhanuzi. Abahanuzi murabumva, bazashakira iyerekwa ku muhanuzi. Icyo gihe umutambyi azabura itegeka, ibyo ategeka abantu babica amazi, ya mvugo imenyerewe. Ngo n'abakuru bazabura inama. Ubundi kera abantu bakuru nibo bagiraga abana bato inama. Wegeraga umusaza w'imisatsi ibiri ukamubwira ati: "Ko ndi gusenya urugo?" Akakubwira ati: "Mwana wanjye, ihangane, niko zubakwa. Nanjye ndumazemo imyaka 30, dore ubu nanjye urabona ko nabyaye abahungu n'abakobwa, ndashyingiye, ihangane uzagerayo." Ariko uw'iyi minsi uramwegera ati: "Muzehe, ko ndi gusenya urugo?" Agahita akubwira ati: "Mwana wanjye, si umugore adakubiswe kugira ngo arumva? Iyo umugore adakubiswe ntagenza ate?" Warangiza ukagenda ukamukora mu musaya, uzawumukoremo urebe ibyo bagukorera. Bibiliya ivuga ngo muri iyo minsi n'abasaza bazabura inama, n'abantu bakuru bazabura inama. Ariko ikintu gikomeye nasomye gikomeye ni icy'uko ngo abantu bazashaka urupfu ntibazarubona. Iyo usomye Daniyeli 12 ukiga ubuhanuzi neza, ureba imiterere y'igihe turimo. Ubu abantu bakwiye kwihangana bakareka gutonganira muri iyi nzira, kuko n'ubundi tugiye kugerayo. Ibintu by'amatiku n'amazimwe nimushaka uburyo mwabyiyambura, buri muntu wese yisayure yihagararira ku itafari, aho Yesu azamuhamagarira ku munara we, akamuhamagara ati: "Ngwino mugaragu mwiza wakiranutse mu buke, nkweguriye byinshi, injira mu munezero wa sobuja." Nagira inama abantu yo kugabanya amatiku muri iyi minsi, ndi kugira inama abantu yo kugabanya amazimwe, ndi kugira inama abantu yuko buri muntu wese agomba gushaka umwanya wo gusenga. Niba aka kanya umugore wawe adasenga, ubu ntabwo umurongo tugezeho uzaba apfumbata bose ngo bagezeyo, oya, ntago. Reka mbabwire, ibi bintu ndi kubikoraho ubushakashatsi muri iyi minsi. Ubwonko bwanjye buri gukora igihe butakoraga muri iyi minsi. Ubu ndakanuye. Muzi impamvu yanteye gukanura? Ikintu cyanteye gukanura ni ukubona nta kintu na kimwe cyanditse muri Bibiliya kitamaze gusohora. Ni ukubona hasigaye ibimenyetso bibiri, nabyo ku Badivantiste mwicaye hano bitagize n'icyo bibamariye, nanjye ntacyo bimariye. Ikimenyetso cya mbere ni ugutangaza umunsi umwe w'icyumweru, bigatangarizwa muri Amerika, isi yose ikabyamamaza, kandi amakuru ari kunuganugwa, mufite ibinyamakuru murabizi. Ni uko ibi bintu nibitangazwa ku Mudivantitse, n'ubundi muzasoma umwuka w'ubuhanuzi, bavuga ko n'ubundi bimureba bizaba byaramuciye mu maso. Hasigaye ikimenyetso cyo gutangaza umunsi umwe w'icyumweru. Uwo munsi uhekeranye n'irangira ry'imbabazi. Ikindi kimenyetso cya kabiri gisigaye ni ikimenyetso cy'ibyago birindwi. Ibyo bimenyetso, mbatangarize ko abicaye hano ntabyo musigaje kureba ngo bigire icyo bibamarira. Mwebwe ibyo musabwa kumenya no kureba mwarabibonye. Umutima wanjye, uramenye ntuzantenguhe, n'iryo sengesho rye. Noneho uri mu mazimwe ngo uri gufatana na runaka hano, ngo wiciye abantu bangana. Iyo wangana na mugenzi wawe, ubundi Kigali hari ibyaha by'abanyamujyi n'ibyaha by'abanyacyaro. Ubundi Kigali nta, oya, tujye tubwizanya ukuri. Ushobora kumbwira gute? Ariko abantu mufite igihe kingana iki ku buryo uyu munsi wirirwa wikoreye umuntu waramushyize aha ngaha, ku buryo ngo utagisinzira ngo kubera we? Rubanda mugira umwanya. Ibyo ni ibyaha by'abanyacyaro. Siko mwahejejwe inyuma n'amateka bamwe? Ibyo ni ibyaha by'abanyacyaro. Arahingura, nta handi hantu ajya. Naho mu mujyi wa Kigali, muzaperereze amasaha ukoze mu mufuka uyasonzamo, utazakina. Kigali urahazi? Kigali amasaha ukoze mu mufuka, numara iminota 20 wigize utyo uri maringaringa, umenye ko iyo minota uzayigarura kandi uri kwayura. None i Kigali niko bimeze. Hari ibyaha by'abanyamujyi n'ibyaha by'abanyacyaro. Kuki n'uyu munsi icyaro kigikomeje kugukurikirana, ibyaha by'abanyacyaro ukabyadukana i Kigali? Ibyaha by'abanyamujyi, hari ibyaha by'abanyamujyi biri mu bwiyemezi n'ubwiraririzi. Neza neza, umuntu akaba yirirwa yiyambariye ijaketi yanditseho ngo "Kazi ni kazi, kazi ni kazi, karani ngufu", ariko ukajya kubona ukabona yijajaye, yakubisemo agakositimu, yagiye kurambagiza umunyamashuri wawe uri aho ngaho. Yamugeza mu rugo akajya amwereka imfunguzo za shebuja kandi atari iwe. Shebuja yarigiriye muri misiyo. Ibyo ni ibyaha biri i Kigali, ibyaha by'ubutekamutwe. Hano hicaye abakomisiyoneri bagurishiriza abantu mu kirere. Ubukomisiyoneri, imirimo ya bene Kayini. Ubukomisiyoneri mvuga ni ubuhe? Iyo ukora umurimo wawe neza mu buryo buri mu mucyo, nta mutima ugira wo gucira urubanza. Ariko umuntu uzaza kugurisha ukamurangira ahantu, yarangiza, hano hicaye abacuruzi benshi, kugeza n'igihe akubwiye ati: "Nta nubwo uri kunsubiza mu kiranguzo." Ibyo ni ibyaha by'abanyamujyi. Nawe azi neza yuko ari kukurimanganya ngo ayagukureho. None nari ntuye hano igihe ku muntu wahagurishije, namubwiye ntihashyire ku isoko, araza arahagura. Ariko ikintu gitangaje, yagiye agura itiyo mu Gakiriro, abeshya umuntu yuko Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Haleluya, haleluya! Muzamure ikiganza cy'iburyo dusuzanye. Haleluya! Reka mfate umwanya wo kugira ibyo mvuga byerekeranye n'amagambo atangira ikibwirizwa, harimo ibyerekeranye no gushima. Mbere ya byose, turashima Imana yahagaritse buri muntu wese, nk'uko korari Ambassadors bamaze kubiririmba. Kandi umuntu wese akwiriye gushimira Imana kubera uburinzi bwayo. Izina ry'Imana iba mu ijuru nirihabwe icyubahiro. Ntabwo byoroshye. Aya materaniro Imana yateguye kugira ngo buri muntu wese ayafashirizwemo, ariko nuzajya uza mu materaniro ujye uza wasenze, kuko hari n'igihe ushobora kuyazamo ukayakuramo imbwa yiruka. Impamvu ibyo bintu mbivuga ni ukubanza guteguza abantu, kuko igihe cyose Imana yateranije amateraniro ahantu, Satani ntabwo ari injiji. Yicaye mu materaniro y'Imana imyaka 6000, Imana ibwiriza, Satani yikiriza ngame. Ngo azi uburyo bwose bushoboka bwatuma umuntu atahana igaburo rizima, yarangiza akabimugomwa. Iyo rero umuntu azacyura umugisha w'Imana mu materaniro, bitangira mu ishuri ryo ku Isabato. Niba hari umuntu uzahahombera, ubu yamaze kunyagwa, zagiye. Niba gahunda zose zabereye hano kuva saa 2 kugeza muri aya masaa 5, nta gendererwa ry'umwuka w'Imana ryakugezeho, ndaguha amahirwe make y'uko n'ibyo ngiye kuvuga nabyo utari bubyumve. Ariko kuko abataguze batabura gutumirana, buri muntu wese yicaye hano ngo umwuka wera w'Imana amuvugishe. Aba baririmbyi nagize umugisha wo kongera kubabona. Duherukana mu majyaruguru ahantu hitwa Bwuzuri, niho mperuka aba baririmbyi, korali Ambassadors. Nagize umugisha wo kongera kubabona. Uwiteka abahe umugisha kandi abongerera impano. Korali ziravunika, ntabwo umuntu ashobora kumenya kuvunika kwazo ngo abimenye atararirimbye. Namaze igihe gito muri korali, ariko buriya uburebure bw'ijoro bumenywe n'umuzamu gusa. Abandi bose biryamiye bakagona, ntabwo baba bazi ngo amasaha ya nijoro angana n'aya ku manywa. Impamvu uburebure bw'ijoro bumenywa n'umuzamu, uzumva bavuga ngo ribara uwagenje ate wariraye. Wabona bahagaze aha ngaha, wabona isonorisation iri aha ngaha, amajwi muri kuyumva, nta muntu wamenya icyo byasabye. Hari abantu bagira ngo ni uguhagarara hano gusa, ariko baba banikozeho bakakora ku mitungo Imana yabahaye kugira ngo bakore umurimo w'Imana. Ndashima itorero ryantumiye, nkashima abaririmbyi bagize uruhare mu kugira ngo mbe mpagaze aha ngaha, nkashima pasoro wasinye ku rupapuro rwantumiye, nkashima n'abakuru b'itorero babyemeye ko nahagarara aha ngaha mvuga ijambo ry'Imana. Ngiye rero kubateguza, ngiye kubabwira umuntu uri bwungukire muri aya materaniro mu minota mike 30 mpagarara hano. Ngiye no kubabwira umuntu uri buhahombere. Ni abantu babiri, uze kumenya aho uri buze guhagarara. Umuntu wa mbere uri bungukire muri aya materaniro, nako ni ikibwirizwa kuko gahunda zabanje zo iyi ni izifunika, ni umuntu wicaye muri aya materaniro n'ubundi akaba yari asanganywe umutima uhora umubaza ibibazo bibiri. Icya mbere ni ikibazo kibaza ngo ubu koko nzajya mu ijuru? Icyo ni ikibazo kiri gutera abantu guhora iteka n'iteka bategura iherezo ryabo batararigeramo. Iyo rero umuntu afite gahunda yo kuzajya mu ijuru, iki kibazo ntabwo ajya akibura muri we: ubu koko nzajya mu ijuru? Ikibazo cya kabiri ni igiki Imana yandikishe ngo nkigenderemo? Ni igiki Imana abuzanije ngo nkireke? Ibyo bibazo byombi, umuntu wicaye muri aya materaniro umaze iminsi abyibaza aranayavamo hari ikintu cyamufashije, kuko niho hantu ngiye kwerekeza. Tugereyo kwigana aha. Uhahombera we ateye ate? Mu ngobyi ya Edeni habagamo ibiti by'amaharakubiri. Imana yabwiye Adamu na Eva ngo ibiti byose byo muri iyi ngobyi mwemererwa kubirya, ariko igiti kiri hano hagati mu ngobyi ni igiti ukiriyeho amenya ubwenge akaba interenganya, ni igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Arababwira ngo umunsi mwakiriyeho no gupfa muzapfa. Nasomye amagambo avuga yuko atari bo babwiwe ayo magambo gusa, kandi icyo giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi gisoromwaho n'abantu benshi mu materaniro. Ntabwo ari Adamu na Eva bagisoromyeho gusa. Iyo umuntu Satani yamwiziritseho, nicyo giti yisoromeraho igihe abandi bari gusoroma ku cy'ubugingo ngo barame. Igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi, buri gihe mpagaze imbere y'abantu mbwira abizera kwirinda gusoroma kuri icyo giti, kandi gikunda gusoromwaho n'abantu bamaze imyaka irenze 5 mu rusengero. Burya umuntu yihana agifite amafu. Hari urwego umuntu ageraho akaba yakwicara mu materaniro. Amateraniro akarinda asoza yumva nta kintu bigishije cyamufashije, cyanamunyuze. Uwo muntu aba yaragize impanuka imwe, kuko umuntu yihana agifite amafu. Abari aha mwese, uko twagiye mu mavuna n'amavugurura igihe babwirizaga, murabizi ko umuntu yahagurukaga yikomanga ku gatuza, umutima uri kumwagiriza ibyaha. Ariko Umunyarwanda yaciye umugani ngo uko inkende igenda izamuka yurira igiti, niko ubwambure bwayo bugenda burushaho kugaragara, abantu bakayihengeza. Impamvu ibyo bintu mbivuze, iyo umuntu amaze umwaka wa mbere mu rusengero, akamara umwaka wa kabiri mu rusengero, akamara umwaka wa gatatu mu rusengero, icyo yahinduye ari idini yasengeragamo, ubundi kamere ye ita ibishashi, cyangwa se ifite, mu yandi magambo, uyu muntu afite uburwayi, afite ibyaha binagana nk'amaherena, aba azagera ku rwego rw'uko Imana yamugeneye kugira ngo amare igihe runaka ari mu nzu y'Imana, yumva icyo Umwuka w'Imana amusaba kugira ngo amuhindurire amateka. Igihe cyose urusengero rutumarira iki? Kwinjira mu nzu y'Imana bitumarira iki? Kwinjira mu nzu y'Imana ni ibitaro, ni ahantu umuntu agera yari arwaye agakira. Umuntu aza mu nzu y'Imana nk'aha ngaha yagambiriye kwiyahura, agataha imigambi yari afite yamuvuyemo. Ibyo bihamya ndabifite, nta mwanya mfite wo gutanga ingero, ariko no hejuru aha ngaha nigeze nakora y'amateraniro, umuntu w'umugabo arangije arahaguruka aravuga ati: "Igihe naje muri aya materaniro nagambiriye kwica umugore wanjye, nanjye narangiza nkiyahura." Igihe nari maze kwigisha, ngiye kubona umuntu ahagaze iruhande rwanjye, ari kurira, ari kuvuga ati: "Nshimye Imana yuko umugambi nari mfite ubu wamvuyemo." Wumvise impamvu tuza hano? Impamvu tuza hano ni ahantu umuntu ashobora guhindurirwa ibitekerezo. Igihe inzego zishinzwe umutekano zitanabigezeho, buriya niyo mpamvu hari ibintu abapolisi n'abasirikare badashobora gukora kuri rubanda, ariko kuko abantu batinya Imana, ijambo ry'Imana rikabibakoraho. Nk'iyo mujya kubona mukabona umuntu aratura ibyaha, araje ararira, ukabona umuntu araje aragusanze, no muri kamere ye n'ukuntu abantu bamenyereye kutavugirwamo, ukabona arakubwiye ati: "Ku itariki n'iyi ngusabye imbabazi, twapfugize ibyo dupfa, umbabarire." Biriya bintu ushobora guperereza ugasanga nta mbaraga zindi zabikora keretse Mwuka Wera w'Imana. Ikintu rero gikomeye, iyo umuntu amaze imyaka irenze 5 mu rusengero, aba asigaye agera gukiranuka kwe, kuko abandi yabona hari agatambwe runaka yateye, hakajya avuga ati: "Ariko kamemu simeze nka runaka, naba nanjye jyeho ndakanyakanya." Mu yandi magambo, niyo babwirije aba yumva yakunganira ababwirije, kuko we aba yumva atagirwa inama, ahubwo aba yumva yayigira abandi. Ni izo mpanuka uwo muntu agira, kandi biba byaraturutse kubera ku ihame banditse mu gitabo cyitwa Imigani ya Kirisito, page 95, umugabane wa kabiri, ahanditse ngo abakobwa batanu b'abapfu bari baramenyeranye na Bibiliya. Abantu bakagira impamyabumenyi, umuntu ugasanga ni umuntu uzi ubwenge bwinshi muri Bibiliya. Iyo bigishije rero, kenshi yisoromera ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha ibi n'ibi. Iyo ugize akantu gatoya ubwiriza kagasa n'akamwungura ubumenyi mu by'isi munsi y'izuba, mu bumenyi bwa Bibiliya, nibwo musohoka akakubwira ati: "Akira, Imana iguhe umugisha, wigishije akantu karamfasha. Uzi ko nari nsanzwe ntakazi, nari nsanzwe ibi bintu ntabizi, ni ubwa mbere mbyumvise." Ubwo icyo gihe, igihe wigishaga, ntabwo yasoromeye ku giti cy'ubugingo ngarame, yisoromeye ku cy'ubwenge, kuko wamwunguye ubumenyi. Hari igihe kizagera ababwiriza bagasigara bungura abantu ubumenyi, ku buryo abantu bazajya batumira ababwiriza bashaka gushira amatsiko, bavuga bati: "Reka twumve na runaka nawe ararusyeho twumve." Ariko biramutse ari ibyo, ari n'urwo rwego ugezeho, nakubwira ngo rwarushe, nakubwira ngo ukwiriye gufata umwanya ukagabanya amateraniro, ukareba ahantu ukagenda ukicara, ukubika umutwe mu maguru, ukabaza umutima ati: "Nzagumya gutura ku isi nk'umusozi? Ko navutse, iherezo ry'ubuzima bwanjye ni irihe?" Watekereza utyo, umutima wakubwira kugarukira hafi utararenga uruzitiro rw'imbabazi ngo utuke Umwuka Wera. Kandi abantu benshi bari kurenga uruzitiro rw'imbabazi. Rero witonde, witonde, witondere mu materaniro, Umwuka Wera w'Imana ahagufashirize. Tugiye kwigana isomo rivuga ngo "Reka guseka intumbi kandi nawe urya icyayishe". Kandi nawe urya icyagenje gute? Ntugaseke intumbi kandi nawe urya icyagenje gute? Urya icyagenje gute? Urya icyayishe. Mubisubiremo numve ko mwabyumvise. Aha, reka guseka intumbi kandi nawe urya icyayishe. Mubisubiremo. Kandi nawe urya icyayishe. Ubwo rero muhombeke amaso, dusenge isengesho rigufi, maze tujye mbere dusenge. Nyagasani Imana yera, mubyeyi wacu, izina ryawe nirihimbazwe. Aba bantu banyicaye imbere ntabwo mbarusha ubwenge, ubampagaritse imbere, wemeye ko mvuga ngo bo baceceke. Ndasaba ko Umwuka Wera w'Imana akorera muri jye, ukandinda kukuvangira, kandi icyo ubona bakeneye ukakibaha. Turinde gusoroma ku giti cy'ubwenge, uduhe gusoroma ku cy'ubugingo, kugira ngo turame tuzajye mu bugingo bw'iteka. Twese uduhe umugisha mu izina rya Yesu. Amagambo yanditse muri Habakuki, igice cyaho cya 2, umurongo wa 2, haranditse ngo: "Andika ibyerekanywe, ubigaragaze ku mbaho, kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho. Naho byatinda, ubitegereze, kuko kuza ko bizaza." Kuko ibyerekanywe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho. Naho byatinda, ubitegereze, kuko kuza ko bizaza. Hari ibintu byantangaje, ariko maze iminsi ndi gukoraho ubushakashatsi. Uraha nawe azakora ubwe. Ikintu cyantangaje, Bibiliya yonyine niyo ivuga ibintu bikamara imyaka 10,000, bikamara imyaka 3000, bikamara imyaka 5, bikamara imyaka 2, ukajya kubona ukabona ibyo bintu birabaye. Bibiliya itandukanye n'ibindi bitabo by'amateka mwigeze musoma, itandukanye n'ibyo bitabo ba Charles Darwin banditse, bakagenda bavuga yuko abantu bataremwe n'Imana, ahubwo abantu babayeho ku bwihindagurika. Umuntu yabayeho kubwo guhindagurika, akantu k'agasimba kabayeho kagenda kihinduranya kugeza igihe umuntu yunamutse agahagarara. Iriya nyigisho yamaze gutwara ubwonko bw'abantu, abanyabwenge benshi bo ku isi barayijunditse. Ariko uyu munsi, kimwe mu bimenyetso bibereka ko Bibiliya itandukana n'ibindi bitabo ni uko Bibiliya yonyine aricyo gitabo kivuga ibintu, umuntu akazapfa agasiga abana, abana basize bakabyara abandi, bakazavuga batarika ibi bintu sogokuru yajyaga abivuga atarapfa, bakajya kubona akabona ibyo bintu byasohoye. Bibiliya nicyo gitabo cyonyine kivuga amateka agenda yisubiramo. Ikibazo ni iki: ko muri Bibiliya handitse ngo hazaba intambara ndetse n'impuha z'intambara, hakaba handitse ngo ishyanga rizatera irindi shyanga, hakaba handitse ngo hazaba, mbese ni ryari umuntu amenya ko ibyo bintu byabaye? Bibiliya ivuga ngo aha niho hakwiriye ubwenge n'ubuhanga. Ufite ubwenge abare, ufite ubwenge amenye. Kugira ngo umuntu azamenye ibintu byanditse muri Bibiliya, agomba kuzabanza kumenya imvugo nk'izo, kuko muri Bibiliya hazahora handitse ngo hazaba. Ubwenge buri mu kumenya ngo ibintu byabaye, ubundi abantu barabimenya. Ubwenge Bibiliya yigisha buva muri Bibiliya buri mu kumenya imiterere y'igihe n'iy'ibintu byabaye. Mbese abantu barabimenya? Andika ibyerekanywe, bifite igihe byategekewe, ntabwo bizatinda kukigeraho. Nubwo byatinda, uzabitegereza, kuko kuza koho bizaza, ntabwo bizahera. Muri Bibiliya bagiye bavuga ibyaha, ariko bakanabishyira mu byiciro bitandukanye. Burya Imana igira ingero z'ibyaha ibonamo uko abantu bakoze ibyaha, n'abantu natwe tugira ingero z'ibyaha. Ariko Umwuka w'abahanuzi avuga ko icyaha gitoya mu maso y'abantu, mu maso y'Imana kiba aricyo cyaha kibyibushye. Mu gitabo cyitwa Kugana Yesu ho, uriya mwanditsi yaranditse aravuga ngo umusinzi abasha kunegurizwa izuru, akabwirwa ko icyaha cye kizamubuza kujya mu ijuru. Ariko hari igihe umuntu w'umwibone n'umwirasi atajya amenya ko iyo ngeso ishobora gufunga amarembo. Yanasenga isengesho ntiritobore n'igicu cy'aho yicaye. Mu yandi magambo, icyaha gito mu maso y'abantu, mu maso y'Imana kiba ari kinini. Niyo mpamvu badusomeye isomo rivuga ngo ururimi ruvuga urukundo rwinshi ariko ruvanze n'umutima mubi, ngo ni nk'ikibindi gihomeshejwe inkamba z'ifeza. Ririya somo, imiterere yaryo ni isomo riri mu Mugani, ariko nifuza ko Umugani muza kumva imiterere yawo. Haguruka gato, haguruka mwana wanjye, haguruka. Reka mbaye nk'ifoto igaragaza iri somo kugira ngo uhite uryumva neza. Uyu mwana w'umukobwa, dore ndamuhobereye, turi kumwe neza. Nindangiza ndamureba mu maso, njye muhindukiza imisaya, mubaze nti: "Chérie, ko mbona wabuze?" Turi kumwe neza. Nindangiza mukore mu kiganza, anezerwa, amwenyure, nanjye mumwenyurire, abone ko nta kintu cyihishimonya inyuma y'iyo ndoro y'uwo mutima namugaragarije. Araza kuva iruhande rwanjye avuga ati: "Nta wundi muntu ngira w'inshuti yanjye keretse Mutabaruka." Jya kwiyicarira. Nagera ku ruhande nkabwira mugenzi we, nawe nkamuhobera, narangiza nkamubwira nti: "Runaka ntabwo mwemera, jya kwiyicarira. Jyewe singenza nte, jye simwemera." Uwakubwira abantu birukanywe ku kazi, bakaba barakirukanishijweho n'abantu babahesheje umwanya muri ako kazi bari bagezemo. Uwakubwira abantu bagiye bagira amahirwe bayaheshejwe na bagenzi babo, barangiza bagenzi babo bakabigarika. Wakubwira ukuntu mu isi hari ubugome bw'indengakamere, wahita usobanukirwa n'iri somo rivuga ngo ururimi ruvuga urukundo rwinshi ariko ruvanze n'iki? N'iki? Ni umutima mubi, ni nk'ikibindi gihomeshejwe inkamba z'ifeza. Kugira ngo mwumve ibyo navugaga, twerekere muri Mariko igice cyawo cya 5, kugira ngo mwumve imiterere y'iri somo. Turaza gukomeza twumva impamvu zaryo n'impamvu naribahaye. Yesu yirukana abadayimoni benshi mu muntu. Mariko 5, umurongo waho wa mbere, haranditswe ngo: Bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagaderena. Yomotse cyangwa se yambutse uwo mwanya, umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva, nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha n'aho yaba iminyururu, kuko kenshi bamubohesheje ingoyi y'amaguru n'iminyururu y'amaboko, maze ingoyi akazicagagura n'iminyururu akayivunagura, ntihagire umuntu ubasha kumuhosha. Umurongo wa 5: Iteka ryose ku manywa nijoro yahoraga mu mva no ku misozi, asakurizayo, yikebesha amabuye. Abonye Yesu akiri kure, arirukanka aramupfukamira, ataka ijwi rirenga ati: "Duhure Yesu, Umwana w'Imana Isumba Byose, nkurahije Imana, ntunyice urupfu rw'agashinyaguro." Kuko yaramubwiye ati: "Dayimoni we, muvemo." Aramubaza ati: "Witwa nde?" Undi ati: "Ngabo niyo zina ryanjye, ko turi benshi." Aramwinginga cyane ngo atabirukana muri icyo gihugu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha. Nuko baramwinginga bati: "Twohereze muri ziriya ngurube tuzinjiremo." Arabakundira, abadayimoni bamuvamo, binjira muri izo ngurube. Umugana w'ingurube wirukira ku gacuri, zisuka mu nyanja, zihotorwa n'amazi. Zari nk'2000. Abungeri bazo barahunga, babigara mu mudugudu n'abo mu ngo, baza kureba uko bibaye. Bageze aho Yesu ari, basanga wari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye, yambaye, ufite ubwenge nk'abandi, baratinya. Ababonye ibyabaye kuri uwo muntu n'ingurube babitekerereza abandi, bahera ko baramwinginga ngo ave mu gihugu cyabo. Akikira mu bwato wa muntu wari utewe n'abadayimoni, aramwinginga ngo bajyane, ariko ntiyamukundira, ahubwo aramubwira ati: "Witahire ujye mu banyu, babwire iby'Imana igukoreye byose n'uko ikubabariye." Aragenda atangira kwamamaza i Dekapoli ibyo Yesu yamukoreye byose. Nuko abantu bose bagenza bate? Barumirwa. Muri hano tugendane. Bibiliya itubwiye amakuru y'umuntu wabaga mu mva. Ni amagambo yanditse muri Mariko igice cyaho cya 5. Bibiliya avuga ngo bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagaderena. Yesu ari kumwe n'abigishwa be, bambuka Inyanja Itukura, bageze hakurya mu gihugu cy'Abagaderena. Ikintu gitangaje, ngabona umuntu utewe na dayimoni arangije ava mu mva, arangije aramusanganira. Bibiliya iti yabaga mu mva, nta muntu n'umwe wari ukibona icyo yashobora kumubohesha naho yaba iminyururu. Kenshi bajyaga bafata ingoyi z'iminyururu, bagafata amaguru bakaboha, bagafata amaboko bakaboha. Bibiliya iravuga ngo igihe bamubohaga ibisazi bigahaguruka, nta muntu wabashaga kumubohesha iminyururu, kuko nayo byarahagurukaga akayicagagura, akayivunagura. Bibiliya iti nta muntu wabashaga kumuhosha. Iteka ryose ku mwana nijoro yahoraga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi. Ndababwira icyo umusozi usobanura. Agasakuza, akikebesha amabuye. Iyo yabaga amaze kuva ku musozi yasubiraga mu mva. Uyu rero yapfuye agenda, yapfuye ahagaze. Uyu muntu mwusoma muri iri somo ntabwo ari umuntu, ntabwo ari ya mirambo tugenda tugashyira mu buruhukiro, tukagenda turira tukihanagura. Ntabwo ariyo nshaka kuvuga. Uriya wo, uretse ko no muri iyi minsi ibintu byo kurira abantu benshi ntibashaka bazabihagarike. Uko bucya bukira abantu bazagumya kurama ku isi, amaso yabo azareba ibintu ku buryo bazabaza bati: "Ubundi ubu iyo tuba twarapfuye twamaze iki ku isi?" Ubu muri iyi minsi gupfa nibyo byiza kurenza kugumya kubaho. Ushobora kutumva ukuri kw'ibintu mvuze, ariko uramutse ukoresheje ubwenge neza wasanga ibintu mvuze harimo ukuri kwinshi. Ndabisubiramo: muri iyi minsi, nubwo abantu bakunze kubaho, abantu bakaba bakunze kurama, ndashaka kubatangariza ko muri iyi minsi abantu bapfa bari kwikinga ibintu byinshi. Ubu gupfa nibyo byiza kuruta kugumya kubaho. Abantu bazagumya kubaho, amaso yabo azareba ibintu biri scandale, ku buryo abantu bazibaza batari ku bundi kuki tutapfuye. Hari igihe umwana azakuririra mu matwi ubure n'ikijumba cyo kumuhoza. Hari igihe abantu bazakenera ahantu bihisha bahabure, isi yamaze kubashyira mu kagozi, ku buryo umuntu azibaza ati: "Ubu mba narapfuye byatewe n'iki?" Mu yandi magambo, muzasome mu magambo yanditse muri Ezekeri igice cya 7 25, haranditse ngo icyo gihe ishyano rizasimburwa n'irindi shyano, inkuru mbi izasimburwa n'iyindi nkuru mbi. Ngo bazashakira iyerekwa ku muhanuzi. Abahanuzi murabumva, bazashakira iyerekwa ku muhanuzi. Icyo gihe umutambyi azabura itegeka, ibyo ategeka abantu babica amazi, ya mvugo imenyerewe. Ngo n'abakuru bazabura inama. Ubundi kera abantu bakuru nibo bagiraga abana bato inama. Wegeraga umusaza w'imisatsi ibiri ukamubwira ati: "Ko ndi gusenya urugo?" Akakubwira ati: "Mwana wanjye, ihangane, niko zubakwa. Nanjye ndumazemo imyaka 30, dore ubu nanjye urabona ko nabyaye abahungu n'abakobwa, ndashyingiye, ihangane uzagerayo." Ariko uw'iyi minsi uramwegera ati: "Muzehe, ko ndi gusenya urugo?" Agahita akubwira ati: "Mwana wanjye, si umugore adakubiswe kugira ngo arumva? Iyo umugore adakubiswe ntagenza ate?" Warangiza ukagenda ukamukora mu musaya, uzawumukoremo urebe ibyo bagukorera. Bibiliya ivuga ngo muri iyo minsi n'abasaza bazabura inama, n'abantu bakuru bazabura inama. Ariko ikintu gikomeye nasomye gikomeye ni icy'uko ngo abantu bazashaka urupfu ntibazarubona. Iyo usomye Daniyeli 12 ukiga ubuhanuzi neza, ureba imiterere y'igihe turimo. Ubu abantu bakwiye kwihangana bakareka gutonganira muri iyi nzira, kuko n'ubundi tugiye kugerayo. Ibintu by'amatiku n'amazimwe nimushake uburyo mwabyiyambura, buri muntu wese yisayure yihagararira ku itafari, aho Yesu azamuhamagarira ku munara we, akamuhamagara ati: "Ngwino mugaragu mwiza wakiranutse mu buke, nkweguriye byinshi, injira mu munezero wa sobuja." Nagira inama abantu yo kugabanya amatiku muri iyi minsi, ndi kugira inama abantu yo kugabanya amazimwe, ndi kugira inama abantu yuko buri muntu wese agomba gushaka umwanya wo gusenga. Niba aka kanya umugore wawe adasenga, ubu ntabwo umurongo tugezeho uzabapfumbata bose ngo bagezeyo, oya, ntabwo. Reka mbabwire, ibi bintu ndi kubikoraho ubushakashatsi muri iyi minsi. Ubwonko bwanjye buri gukora igihe butakoraga muri iyi minsi. Ubu ndakanuye. Muzi impamvu yanteye gukanura? Ikintu cyanteye gukanura ni ukubona nta kintu na kimwe cyanditse muri Bibiliya kitamaze gusohora, ni ukubona hasigaye ibimenyetso bibiri nabyo ku Badivantitse mwicaye hano bitagize n'icyo bibamariye, nanjye ntacyo bimariye. Ikimenyetso cya mbere ni ugutangaza umunsi umwe w'icyumweru, bigatangarizwa muri Amerika, isi yose ikabyamamaza, kandi amakuru ari kunuganugwa, mufite ibinyamakuru murabizi. Ni uko ibi bintu nibitangazwa ku Mudivantitse, n'ubundi muzasoma umwuka w'ubuhanuzi, bavuga ko n'ubundi bimureba bizaba byaramuciye mu maso. Hasigaye ikimenyetso cyo gutangaza umunsi umwe w'icyumweru. Uwo munsi uhekeranye n'irangira ry'imbabazi. Ikindi kimenyetso cya kabiri gisigaye ni ikimenyetso cy'ibyago birindwi. Ibyo bimenyetso mbatangarize ko abicaye hano ntabyo musigaje kureba ngo bigire icyo bibamarira. Mwebwe ibyo musabwa kumenya no kureba mwarabibonye. Ikibazo ni iki: ko ibintu biba byanditse muri Bibiliya, iyo byasohoye umenya ko byasohoye cyangwa uguma mu murongo wari urimo? Ngarutseho narindi, ikintu narindi kubabwira ni uko ubu uyu munsi, iyo usomye muri Ezekeri igice cyaho cya 18 umurongo wa 4, mujye mwandika mu masomo, haranditswe ngo 18 umurongo wa 4, haranditswe ngo Ezekeri 18 umurongo wa 4, bya bindi byo gukubitira abana kwiga umurinzi, ngo bana ngo nimubyuke twiga umurinzi, nushaka ntuzongere kubakubita. Urabakubita se telefone wabaguriye warayibakijije? Ko bahawe na mega z'igihumbi kandi zimara ukwezi, ntibirirwa bareba ibitente. Urabakubitira kwiga umurinzi, ubundi ibyo wabareresheje warabibambuye. Uzabanze umwambure telefone. Ntiyarangije amashuri 6 yisumbuyeho kumugurira Bibiliya, ukamugurira telefone ya touch. Ubu hari abantu baba bagomba kugera mu gihe cyo gusarura ibyo babibye kandi bakihangana. None ubu reka mbabwire, ndababwira nti abantu bazagumya kubaho bazajya babona ibintu ku buryo. Ezekeri 18:4, mwahageze? Dore ubugingo bwa bose ni ubwanjye, ubugingo bw'umwana ni ubwanjye nk'ubugingo bwa se. Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa, umwana ntazazira ibyaha bya se. Dore ubugingo bwa bose ni ubwanjye, ubugingo bw'umwana ni ubwanjye, ndetse n'ubugingo bwa se. Bibiliya iti ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa. Ubugingo bukora icyaha burya nibwo buzapfa. Musome umurongo wa 20 wa kiriya gice. Ubugingo bukora icyaha nibwo buzapfa, umwana ntazazira ibyaha bya se, kandi na se nawe ntazazira ibyaha by'umwana we. Gukiranuka k'umukiranutsi kuzaba kuri we, kandi n'ibyaha by'umunyabyaha nabyo bizaba kuri we. Ndi kubwira abagore bafite abagabo babananiye, babanywa ibinzoga n'abanywa tabi, uyu munsi bari gupfa ibintu byitwa gusenga. Izi ntambara zihagarikire aho ngaho, wikomeza kujya impaka n'abantu. Fata umwanya wo guhagarara ku murongo no ku itafari ryawe, aho Yesu azahamagara akagucyura, kuko igihe tugezemo birasaba ko ugomba kubanza kurokora ubuzima bwawe, ukamakinga sure ko bwamaze kugera mu maboko y'Imana, ubundi abandi ukabihorera. Ubwo ndavuze ngo tuzahagarike kubwiriza ubutumwa, ubwo ibyo nibyo mvuze. Mu isibano ry'amagara aseseka, iyo amagara aterewe hejuru umuntu wese asamaye. Umugore wawe nadasenga, jya umutambuka ujye gupfuka murebe ahantu usenga. Umugabo we nadasenga, mwihorere, abataguze ntibabura gutumirana. Mu bifuzo byose page 74 haranditse ngo kuba umuntu mutabyumva kimwe si impamvu ikubuza gukorera Imana. Ni iki gituma muri mu matiku? Ikintu gituma muri mu matiku n'intambara zitarangira za ngo turwane ni iki? Kabataguze batabura gutumirana. Ntibizanakunda ko bose uzabapfumbata. Pasoro ntibishoboka ko iri tora azarizamukana mwese mumeze mutya muri ku kagozi ke. Oya, ntibishoboka ko umukuru nasomye amagambo avuga ngo ku ngoma z'abo bami Imana izimika ubwami. Ku ngoma y'umukuru w'itoro nayobora imyaka 5, mu gihe yabayeho ku ngoma Imana izamubaza ibyo yakoze ku ngoma ye. Ibyandike mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami, nanapfa bizarambuka bize mu gihe cye bavuge batumva yariyoboye imyaka 5, kandi icyo gihe nibwo abantu bubashye Imana barayigandukira, cyangwa mu myaka 5 nibwo abantu babaye amasarigoma, abandi bahinduka amagayi, abandi bahinduka ibitanyeganyezwa. Ku ngoma ye nibwo hakozwe ibyaha byinshi. Babyandike imbere y'izina ryawe, kuko ntabwo uzahora uyoboye. Hari abantu bagira ngo bazahora kuri sigisi, ntabwo byakunda. Mwisi, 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 ayiga data we, mwisi. Niba uzi ko ufite mikoro muri iyi minsi ukaba utari kuyikoresha neza, iyombe kwa Mugambi birakureba, ntuzahamagare. Muzi impamvu ibintu ndi kubabwira? Uzige neza igitabo cy'ibyo ku ngoma. Ibyo Sawuli yakoze byanditse mu gitabo cy'ibyo ku ngoma z'abami. Ibyo Yosiya yakoze byanditse imbere y'izina rye. Kandi umuntu wese, Yesu nagaruka, ibyo wakoze ku ngoma yawe bazavuga bati: "Yayoboye korari imyaka 8 ari perezida wa korari. Nibwo korari yagize iterambere, igera ku bikorwa byiza, nibwo yaguze sonorisation, nibwo bagiye kubwiriza runaka." Bavuge bati: "Ku ngoma ye ibyakozwe ni ibi, kandi Imana yahawe icyubahiro ku bwe, nubwo yagize igihe agasinzira, ariko dore ibyo yakoze ku ngoma ye." Hari igihe bazarambura ibyo ku ngoma yawe, basange ku ngoma yawe umuyobozi w'umusaruro yahagurukaga agahagarara hano, wowe wari uyoboye igihande, nkaho kugira ngo mufatanye itangazo ryavuye ibukuru umushyigikire, wagera hano hanze mu mitwe y'ishuri ryo ku Isabato ukajya ubwira bagenzi bawe ukora icyitwa amagome nka Yakora, ukavuga ati: "Ariko nta kindi bazahora bavuga uretse kwaka amafaranga abizera, nta bundi buzima bundi." Iyo ubivuze uri umuyobozi mu matwi y'umwizera uyobora, rya tangazo ryatangajwe n'umuyobozi ushinzwe umusaruro we nturitware neza, ibyo bintu byandikwa imbere y'izina ryawe yuko ku ngoma yawe wabaye Kora, wajya gugomesha abantu. Kuko utazahora uyoboye, bazakuvanaho. Mwari muzi ko umuntu bamuhindura nta n'icyaha yakoze mu itorero? Umukuru w'itorero atorwa umwaka umwe. Ibyo bintu mbabwire ko iyo bakongeje undi mwaka hano, nta muntu wiyamamaza ngo atorwe. Oya, uniyamamaje ntibagutora. Ubona batora ukumva izina ryawe riraje. Hari umuntu ujya utanga akantu ngo bamutore? Ariko ikintu kimbabaza ni uko buri muntu ubu, abantu bazi ibintu bakora ni bake. Ariko uramutse utekereje ko ibintu ukora byose ku ngoma yawe bizaza imbere y'izina ryawe, wategura iherezo ryawe utararigeramo, n'igihe ufite uburyo, iyo occasion ukayibyaza umusaruro. Mbabwire ko abantu benshi mwicaye hano, igihe bamwe mwamaze ari icy'ubugoryi gusa, ubundi atigeze abo gutekereza. Nicuza igihe namaze cy'ubugoryi mu mibereho yanjye, nta murongo wo gutekereza mfite. Uwo gutekereza ukaba uje mu minsi y'imperuka. Umurongo mfite wo gutekereza, iyo nza kugira mbere, mba narakoze ibintu byinshi. Mbabajwe n'uko umurongo wo gutekereza uje, hari ibintu byinshi byanciye mu maso, nkaba ntarabihaye agaciro. No gusenga, mubona présence yacu ya gitondo n'ikigoroba, kwitabira gusubirayo. Nasomye amagambo akomeye kandi ndi kuyasoma, avuga ngo uyu muntu yabaga mu mva. Babwire ko n'abenshi twicaye hano, benshi imva twazitorotse, kuko bamwe turi imirambo igenda, imirambo igenda. None se umuntu uvuga ko namututse, we araza kuzana umucamanza n'umunyarukiko wundi bicara ahangaha, bambwire ko hari umuntu nigeze ntuka hano? Ndi gusobanura umuntu wabaga hehe, akava mu mva akajya ku musozi. Umurambo muzi dushyingura tukarenzaho igitaka tukagenda, uwo se uradukurikira? Uyu rero ugenda ntabwo ari umurambo wapfuye ngo apfe ashiremo ogisijeni, ahubwo uyu ni umuntu wapfuye agenda, kuko ava mu mva akajya ku musozi. Yohana 4 baravuga ngo igihe kizaza ubwo azaba atagisengera Data kuri uyu musozi. Imisozi ivugwa hano muri Bibiliya ni insengero. Iyo tuyigezeho, barandika baravuga ngo yabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi, agasakuza, akikebesha amabuye. Amabuye avugwa hano mu buhanuzi, muzabyige neza, hano amafoto ndayafite. Amabuye avugwa hano ni amategeko. Ubundi uyu muntu wabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi agasakuza, ntabwo aba basazi bikebesha amabuye ari abaporo, si Abayehova, si Abangirikane, si n'abantu badakurikiza Isabato. Uyu we yikebeshaga amabuye, kandi amabuye mu buhanuzi ni amategeko. Hari igihe Bibiliya ivuga amabuye ishaka kuvuga Yesu Kirisito rutare, hari igihe ivuga amabuye ishaka kuvuga amategeko. Iyo usomye urutare ujya umenya ko ari Yesu uvugwa. Iyo usomye amabuye ujya umenya ko ari amategeko avuzwe. Niko ubuhanuzi bubisobanura. Ikintu gitangaje, yabaga mu mva, akava mu mva akajya ku musozi agasakuza. Usakuza se ninde utabishobora? Enote yaranditse ngo ayo migisho twarayize 2005, twize amagambo uko Mariko yabonaga Yesu. Twageze ku kagingo kavuga ngo kumenya Imana. Haranditse ngo, yari ingingo yo kuwa kane, ngo kumenya Imana. Kumenya Imana, définition yo kumenya Imana, haranditswe ngo kumenya Imana si ukuvuga ibyo abandi batazi kuvuga, ngo kumenya Imana ni ugukora ibintu byananiye abandi. Aka kantu mwakumvise? Kumenya Imana ni ugukora ibintu byananiye abandi. Bakavuga bati: "Dukeneye kubaka urusengero, hakeneye ubushobozi n'umutungo, ntago mwashyigikira umurimo w'Imana?" Ukabona umuntu aravuze ati: "Jyewe ntanze imifuka 100 ya sima." Nubwo hari abayitanga bagatongana n'abagore babo bageze mu rugo, uzamwihorera gutonganya. Ejo bundi imbabazi nizirangira, ibyo apfumbase azashaka uwo abihereza mu buri. Ngo bazahungira ibite n'ibikombe ngo bibahishe, ngo abantu bazifuza kuba barashatse aho bashyira imitungo yabo bahabure. Babwire ngo imbabazi nizirangira nibwo abantu bazabona impongano. Niba hari ikintu gikomeye, gutekereza ry'umuntu atararigeramo nicyo gifite agaciro kurenza kurira warigezemo. Erega buriya reka mbabwire, twebwe naba natwe dufite sample, dufite icyo duheraho, dufite abantu babayeho ba kera, dufite uko urugendo rwabo rwagiye rusoza, dufite amateka y'uburyo Bibiliya igenda igaragaza abahanuzi n'urugendo rwabo n'uko rwagiye rusoza, dufite ibigwi byabo tugomba kugera ikirenge mu cyabo. Ariko nibikunanira, ni akawa mugani nk'inkono y'umutindi ipfuba n'inkwi. Nibikunanira uzamenye ko bikunanije ubusa, ariko wari ufite sample, wari ufite icyo kureberaho, wari ufite icyo guheraho, kuko uyu munsi abantu benshi bagiye bahagarara mu mwanya wabo. Martin Luther se, ejo nabwiye abantu, nabwiye nterega ukuri gutukuza amaso ntabwo kuyanogora. Reka mbabwire impamvu ukuri gutukuza amaso kutayanogora. Nzi umuntu witwa Martin Luther wanditse mu ntambara ikomeye. Bigeze bamuhamagara mu rukiko rw'i Worms, barangije bamuhagarika imbere y'inteko y'abapadiri n'abakaridinari n'abapapa bakomeye. Yari inteko y'abantu benshi. Arangije ngo bari bazi neza yuko agiye kwivuguruza n'ibitabo yanditse ngo abicire imbere yabo. Bagiye kubona, abona umugabo aratambutse, ahagarara imbere yabo, azamura ikiganza, aravuga ati: "Mu izina ry'Imana iba mu ijuru rya gatatu." Aravuga ati: "Niba ikuzimu habaho, i Roma ni ikuzimu." Arangije aravuga ati: "Kandi niba Satani abyara, uyu papa mureba ni imfura ye." Ibi yabivugiye imbere y'urukiko rw'i Worms. Impamvu mbabwira ko ukuri gutukuza amaso ariko kutayanogora, umuntu wavuze amagambo akarishye kuri urwo rwego, abari bamufiteho ububasha bicaye aho, hari hicaye abapapa n'abapadiri bakomeye bose. Mbabwire ngo nta n'uwamukojeje urutoki, ahubwo bose bararebarebanye. Barangije barasohoka, gahunda zirasoza, barataha. Uwitwa ba Wycliffe, muziga ibyo babakoreye: babamanikaga ku biti, bakabarasa, babicaga urw'imbwa n'agashinyaguro. Muzaperereze mumenye ko Martin Luther yigeze yicwa, yapfuye urw'ikirago. Kuki hariya yahavuye? Ubu uyu munsi reka nkubwire, ukorera mu kigo runaka, sobuja ahora kunywesha inzoga wanze kuzivaho, ngo uramutse umweretse yuko uri umuntu w'Imana uhagaze mu kuri yakwirukana. Ko bajya bavuga ko umuntu abura se atabura shebuja, wanze guhamya Imana imbere ya sobuja ngo umugaragarize ko inzoga utayinywa. N'uyu munsi abanywa nzoga mwicaye ahangaha murazinywa uyu munsi, ariko ejo hari igihe bizaba akoze isoni bijye mu binyamakuru. Nzi umukuru w'itorero waguye ku kabari i Nyanza yagiye kunywa irya nyuma. Ibyo bintu mbizi neza. Yaguye ku kabari, abapasitoro basiganira kumushyingura. Mbabwire ko nukomeza kwishinga ibintu abantu bakoshya bakogagiza, mbabwire ko ibintu bizagukoza isoni. Mbabwire ko meze nk'umuntu uri gutanga imiburo ya nyuma muri iyi minsi ku mpamvu y'ibintu bibiri nabonye muri iyi minsi. Abantu musengera kurama, muri gusenga nabi, iryo sengesho Imana ntizaryakira. Musenge kugira ngo ubugingo bwanyu bwezwe. Uri kujya kubona ukabona umuntu ari kwikubita hasi, ukibaza uti: "Ariko uyu muntu azize iki?" Uwagiye guhaha inyanya ejo bundi yikubise hasi, uwagiye kubaza igiciro cy'ifu y'ubugari Nyabugogo yikubise hasi, arabaza ati: "Cyaguze 1000." Ati: "Ye, ifu y'ubugari ni 1000?" Aragenda yikubita hasi. Ayiga data we! Ibyo bintu ntabwo abantu bazagumya kubyikora imyaka 2, 3 n'5, abantu ntibatamenya ikintu Imana yabaremeye. Izajya ireka babisikane, umuntu asigare mu magambo. Ariko abamaze kumenya umuvuno mwiza, abantu bamaze kumenya umuvuno mwiza, ibintu byitwa kwanduranya bamaze kubivamo, ibintu by'amazimwe n'amatiku bamaze kubivamo. Ari gusenga aho yicaye, abaza umutima ati: "Mutima wanjye, uramenye ntuzantenguhe." N'iryo sengesho rye. Noneho uri mu mazimwe, ngo uri gufatana na runaka hano, ngo wiciye abantu bangana. Iyo wangana na mugenzi wawe, ubundi Kigali hari ibyaha by'abanyamujyi n'ibyaha by'abanyacyaro. Ubundi Kigali nta oya, tujye tubwizanya ukuri. Ushobora kumbwira gute? Ariko abantu mufite igihe kingana iki ku buryo uyu munsi wirirwa wikoreye umuntu waramushyize aha ngaha, ku buryo ngo utagisinzira ngo kubera we? Rubanda mugira umwanya. Ibyo ni ibyaha by'abanyacyaro. Sikuru mwahejejwe inyuma n'amateka bamwe. Ibyo ni ibyaha by'abanyacyaro. Arahingura, nta handi hantu ajya. Naho mu mujyi wa Kigali, muzaperereze amasaha ukoze mu mufuka uyasonzamo, utazakina. Kigali urahazi? Kigali amasaha ukoze mu mufuka, numara iminota 20 wigize utyo uri maringaringa, umenye ko iyo minota uzayigarura kandi uri kwayura. None i Kigali niko bimeze. Hari ibyaha by'abanyamujyi n'ibyaha by'abanyacyaro. Kuki n'uyu munsi icyaro kigikomeje kugukurikirana, ibyaha by'abanyacyaro ukabyadukana i Kigali? Ibyaha by'abanyamujyi, hari ibyaha by'abanyamujyi biri mu bwiyemezi n'ubwiraririzi. Neza neza, umuntu akaba yirirwa yiyambariye ijaketi yanditseho ngo "Kazi ni kazi, kazi ni kazi, karani ngufu", ariko ukajya kubona ukabona yijajaye, yakubisemo agakositimu, yagiye kurambagiza umunyamashuri wawe uri aho ngaho. Yamugeza mu rugo akajya amwereka imfunguzo za shebuja kandi atari iwe, shebuja yarigiriye muri misiyo. Ibyo ni ibyaha biri i Kigali, ibyaha by'ubutekamutwe. Hano hicaye abakomisiyoneri bagurishiriza abantu mu kirere. Ubukomisiyoneri, imirimo ya bene Kayini. Ubukomisiyoneri mvuga ni ubuhe? Iyo ukora umurimo wawe neza mu buryo buri mu mucyo, nta mutima ugira wo gucira urubanza. Ariko umuntu uzaza kugurisha ukamurangira ahantu, yarangiza, hano hicaye abacuruzi benshi, kugeza n'igihe akubwiye ati: "Nta nubwo uri kunsubiza mu kiranguzo." Ibyo ni ibyaha by'abanyamujyi. Nawe azi neza yuko ari kukurimanganya ngo ayagukureho. None nari ntuye hano igihe ku muntu wahagurishije, namubwiye ntihashyire ku isoko, araza arahagura. Ariko ikintu gitangaje, yagiye agura itiyo mu Gakiriro, abeshya umuntu yuko inzu irimo amazi, ntayo arimo, ari komisiyoneri. Aremera, agenda agura itiyo, araza aracukura imbere y'umuryango w'inzu iwanjye, abwira umukiriya ati: "Dore hano hacamo n'amazi, dore, dore, dore." Nuko mva yabuze ubushobozi bwo kuyakurura, ntabizi, nibereye mu mavuna. Ikintu cyambabaje ni uko umuntu waguze inzu yampamagaye nyuma y'amezi 3 azanye plombier kugira ngo ashyiremo amazi mu nzu ye. Arabaza ati: "Ariko ko numva ngo murasenga, ko mwangurishije muvuga ko ahantu hanyura itiyo y'amazi, ko twayibuze, twasanze ari igice kirimo?" Nsanga ni komisiyoneri wagiye kukigura, araza acukura, arangije aragitaba ngo kugira ngo aze gukuraho injyawuro yiwe. Imirimo ya bene Kayini. Imirimo yanditse muri Bibiliya ihesha umugisha ni umurimo wo guhinga no korora. Indi yose dukora iravumye. Iyo niyo mirimo y'abana b'Imana. Indi yose dukora muri ubu buzima y'ubucuricuri, twirirwa tugurishiriza abantu mu kirere, muzasome imirimo yanditse muri Bibiliya yejejwe, ni umurimo wo guhinga no korora. Indi yose iravumye, nutitonda uzacyura umwaka. Indi yose iravumye. Mbabwire ko ivumye, mbabwire ko iyo mirimo niyo mirimo ngo ya bene Kayini. Niyo mpamvu ururi kumbwa ruri no ku muhigi. Umuntu utazitonda ngo asenge azashiduka pe yabuze byose nk'ingata imennye. Niyo mpamvu muri iyi minsi ndi kubwira abantu ko bashaka umurongo basorezaho urugendo rwabo, bakava mu mazimwe n'amatiku, ugasenga pe, ukajya ubaza umutima ati: "Ibisigaye ni ibihe? Ni bingahe bisigaye?" Naho niba warikoreye runaka, uzahera muri ibyo. Naho niba ufite ibintu runaka bikubye, niyo mpamvu ubu nta n'icyaha. Kimwe mu bintu byantangaje, Pawulo yanditse, yandika mu Byakozwe n'Intumwa 24:16, yaranditse aravuga ngo: "Nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi, cyaba icyo ngirira Imana cyangwa mugenzi wanjye." Ushobora kumbwira gute uburyo umuntu abana icyaha yanze kwihana, ngo umuntu yamureba mu mutwe, akakibana kabiri, gatatu, kane, Umwuka Wera agitungaho urutoki buri munsi, akanga kukireka no kucyatura? Muri Rengera Ubuzima haranditse ngo iyo icyaha kiticujijwe, ngo nyiracyo arinda apfa cyo kikiri igisore. Ntazagire uzakubeshya, azakunegorere ko wamaze kugituritsa kimeze nk'ikibyimba, wikure iryo hari kujomba, wikomereza inzira. None Umwuka ntabwo wishura ko ufite amafaranga y'abandi wariganije, iyo ashaka uyajyana. Ntabwo wishura ko ufite umuntu wibye, mwiyungeho. Ntabwo wishura ko ufite umuntu wagiranye nawe amakimbirane, genda usoze ibibazo byawe, kuko zahukabuka zigataha bunyama, ejo zaguhunahuna, ntizaguhunahuna. None ariko iyo ujya kumva ukumva ngo runaka yapfuye, ukabaza ati: "Ariko yazize iki?" N'inzara. Ugasanga ntusi umunyenzara, ugasanga yari afite n'akantu. Waperereza ukabaza ati ko ni ikibazo, ugasanga bakakubwira batumva twari turi kumwe nawe nimugoroba. Ujye wibaza ati: "Ariko ubu nijya uzatura nk'umusozi?" Isi iri kumira abantu ku buryo ubu ngubu byanteye ubwoba. Ubu uyu munsi umuntu ufite ubwenge ari gushaka iherezo rye atararigeramo, utabufite we ari gutonganira hano. Hey, ibi bintu byanjye, nimuze murebe, nimudukize. Ntabwo byakunda. Muri iyi minsi abantu bafite imanza mu nkiko bitwa ko ari abantu b'Imana. Haye gatata! Ariko abantu mugira umwanya koko, ibyo bintu ukabibonera umwanya, ugasanga mu mudugudu byarananiranye, ugasanga mu bunzi byarananiranye, ugasa ahantu hose. Kandi hari n'abagira ibyo bapfa, ukajya kubona ukabona yahereye hejuru. Ariko ikintu nkundira RIB ya none, irakubwira ati: "Nyereka raporo wavanye mu nzego z'ibanze." Hari ujya kubona ukabona yagiye kurega umugabo we muri RIB, atabanje no guhera kwa mutwara sibo. Hari ikibazo kiba gihari, ni iki? Ni gute umuntu ajyana ikibazo cye muri RIB, akagera ku rwego rw'umurenge, nawe barakubaza bati: "Duhe raporo wavanye mu mudugudu, kwa mutwara sibo no mu kagari." Iyo uyibuze kiba ari ikimenyetso cy'uko ukunda imanza, udakunda kumvikana. Ikibazo ni iki? Kubera iki ibyo bintu tubyihorera, tukarenzaho rw'amazi, twagera no ku musozi? Njyankunda koreremba nderemba ngo yarancungu. Ubu ni ku musozi, nimara gutaha gakubitwa n'inkuba gapfa. Iki gihe urajya hehe? Ubwo nasubiye hehe? Urajya he? Urajya he? Washyana, urajya he? Ubwo nasubiye he? Abagore bari aha mu nyumva. Kuko izuba ritubera. Ubwo ni ku musozi, ni ugusakuza. Iyo umaze gutaha usubira he? Mu mva, no kugurishiriza abantu mu kirere. Icyitwa kwikebesha amabuye nababwiraga, byitwa kwihangira gukiranuka, niya mategeko twikebesha. Mujya kubona ubu abantu bamenye ubwenge, bazi igihe twakira abizera ibirundo, bazi igihe tubasabira inkunga z'insengero, bazi igihe tubasabira y'umusaruro, bazi gahunda wagira ngo umva orere yose barayifite. Ariko ujya gutangazwa nuko ujya kubona ukabona n'uwaciye umunyururu, batambutse isahani, akavuga ati: "Nibabona ntatuye ntibagira ngo ndarwanya itorero." Ari umuntu w'umugabo yambaye inkweto ya senkani, agashati ka 20, ipantaro kositimu akaba yakubisemo itari munsi ya 80 cyangwa 200. Ukajya kubona ukabona umuntu w'umugabo ufite ubwanwa akoze igiceri cy'100 mu mufuka, akize ku isahani. Buri umva wigize agateba yora ivu. Agasuzuguro k'abantu, bazasuzugurwa nabo, ntabwo byatera kabiri nawe udasuzuguwe. Niyo waba utura Imana utazi, nuba utafite ituro ntugature, nta kibazo rwose, ujye wumva utekanye. Birenze kwikebesha ibuye ngo nibabona ntagize icyo nkora ngo ntibagira ngo ndarwanya itorero. Ubu abantu bose b'abapagani bo mu nsengero bize ubwenge, babona tugeze mu gihe cyo gukora mu nkunga y'urusengero, ati: "Nimunyandikeho senkisa." Kibaza senkisa, ninde utwara moto hano ngo ajye atubwire umugenzi wa turuwasi ukibaho? Oya, ngo nimunyandikeho senkisa. Wareba ugasanga afite ubwanwa, wareba ugasanga afite responsibility, ni umugabo ufite urugo, mu gitondo umugore amwakarasiyo na nimugoroba ku isabato ngo ntibamwandikeho senkisa. Senkisa jya uyareka. Senkisa, senkisa azagura ikaro, senkisa azagura itafu. Oya, n'utageze aragereranya. Niba uyu munsi umuntu ashobora kujya muri kantine agatsindayo bibiri ku isabato, warangiza bavuga bati: "Niki?" Niba udafite ituro, jya utekana mu mutima, wicecekere, nta rubanza ufite. Ariko ibintu bijyanye no kwirirwa abantu twikebesha amabuye, twikebesha amabuye ya ba pa pa pa. Abagore b'abasirimukazi ugasanga twaye. Ejo bundi umuntu yarambwiye ati: "Iyi marete igura 100,000." Ndabona 100, ati: "Ni 100." Ndebye ukuntu imareti z'abagore zihenda, ugapfundura imareti ugakuramo igiceri cy'100 ngo ushyize ku isahani, ni umuntu yakwitegeza agaciro kayo uhagaze, akakubona uri muri 300, muri 200, muri 500, ukuri uvanye hejuru. Buriya akambwira abantu: nimwe muzihesha agaciro, none akiyambura uzakamburwa. Nimubona umuntu adatanga amafaranga yo ari ibifatika, ntibazanakubeshye ko n'umutima yawe utanga. Ayi bwa data we, ngo icya mbere ni uko Yesu araha, ngo Yesu araha, ngo ntabwo byakunda. Ibyo byitwa kubundikira amasezerano y'amahuri. Nimubona umuntu atikora ku mufuka ngo atange amafaranga, Imana se ko iyo nkoye umwana wayo? Ndi kuvuga amafaranga yafatika. Buriya umuntu umva, reka mbabwire, birashoboka ko umuntu yatanga amafaranga agendere kwishakira icyubahiro no kwiyubahisha. Ariko nkurikije ukuntu amafaranga ari imana yitwa Mamoni, nkareba abantu bayisenga ko ari benshi, umuntu njya kubona nkabona yikokoyeho agafaranga k'iyi minsi akagatanga ngo ashyigikire umurimo w'Imana, sha reka nkubwire, n'umutima azawuzana. Niyo waba utarazana, uzaza. Birashoboka ko umuntu yabikorera kwihesha ikuzo, ariko ababikorera icyo ni bake. Abenshi ni ishyaka ry'Imana riba bari mu mutima. Ikibazo, we byakunanije iki? Ujye umenya ko imibereho yawe yo gusenga kose umeze nk'uyu musazi uva mu mva ukayitorokera ku musozi ugasakuza: "Sashimwe, himbazwe, ndashima Yesu, Yesu araje." Barakubwira ngo amakuru ki? Ngo Yesu araje. Si byo, bizarangirira aha. Kimwe mu bimenyetso bibereka ko ibyo bintu byose Imana izakoresha nketi, izabaza ati: "Nari nshonje ntimwamfungurira." Ariko koko Imana ntirya amafaranga, nta nubwo Imana igira ikindi kintu runaka ikenera cy'abantu. Ariko kubera iki anketi izakorwa ikabaza ati: "Nari nambaye ubusa ntibanyambika"? Ngo bazavuga bati: "Twakubonye ryari?" Nawe ati: "Igihe mutabikoreye aboroheje, ni igihe mwangaga kugenza gute? Kubikorera." Isomo risoza: uyu musazi bajyaga bamubohesha iminyururu, iminyururu y'ibyuma ku maguru no ku maboko. Yarangiza biravuga ngo nuko ingoyi akazicagagura n'iminyururu akayivunagura. Hari igihe umuntu aba akananira Amana no mu rusengero, ubukristo bukanga kumufata, kandi ababwiriza babwiriza buri munsi, bikarangira inama ndanga igiye kambere, bakavuga bati: "Ariko Mutabaruka akakekwaho umugore wa runaka, Mutabaruka akakekwaho kunywa inzoga, ko yari umuririmbyi akaba yari umudiyakoni, mwaretse tukamuvana mu nshingano kugira ngo abantu bajye bakomeza batubaze ibye." Ukumva undi uri mu nama ndanga aravuze ati: "Tumuvana mu nshingano, noneho turaba tumuhaye Satani." Bakavuga bati: "Rero reka ahubwo tumushakire undi munyururu." Iminyururu bahambirizaga aba basazi ni inshingano baduha iyo tugeze mu madini n'amatorero. Bati: "Ahubwo tumugire umuyobozi w'igihande cyangwa se tumugire ushinzwe ubusonga, ntabwo yazajya avuga ibyo gukiranukira Imana we atabikora." Bagahita bafata uwo murambo bakawuhambira undi munyururu urushijeho kuba mwiza, urushijeho gukomera. Iminyururu ngo bayihambirizaga abasazi ngo ibisazi nibijya guhaguruka ibakomeze, itesheranye ati: "Ibyo bintu ntabwo ubizi yuko uri umukuru w'itorero?" Ah. Iminyururu bayihambirizaga abasazi ngo nibijya kujagura ibakomange, yabaga ari myiza. Iminyururu, ntuze kuyicira urubanza, iminyururu ni myiza. Ariko iby'uyu ndi gusoma we ngo byacagaguraga n'iminyururu. Igihe cyose ujya kumva ukuntu igihe bazavuga uko babyumva, jyewe jye nashize amaruru, jyewe bazajya bavuga, uriya muntu w'igihazi wabaye ikihebe, utakigira n'agatima kamukomanga n'izina yitirirwa ngo ariheshe agaciro, sibwo mujya kubona mukabona abantu ni abakirisitu ku isabato, mukajya kubona mukabona mu buzima busanzwe ukabona ni abasazi babehu, ukabona mu muhanda ntaho wamutandukaniza n'ihabara ryo mu kabari. Kubera iki? Ku isabato ibyo bisaza abarwayi biba bicagagura iminyururu n'izina yitirirwa n'inshingano. Ntabwo ibyo bintu biba bigihabwa agaciro. Ibisazi iyo bije, iminyururu arayicagagura. Nk'ubu muzabyitegereze, hano hicaye abakuru b'itorero. Batanagira Mwuka Wera, kuko kuba umukuru w'itorero ntibisobanuye ko dufite Umwuka Wera. Nanjye ndi umukuru w'itorero, ariko uyu munsi iwabo ntushobora kuhumva urutoto n'amahane n'induru zaburiho. Kubera iki? Niyo umugore cyangwa umugabo yazamura ikiburi, niyo abana bazamura umutwe munini, inshingano itorero ryamutoreye ziramukomanga, zituragira ngo: "Uravuga iki, muntu w'Imana? Ubu urashaka guhita wihisi? Bazavuga icyo abantu?" Iminyururu bamuhambirije ikamukomeza, bigatuma ibisazi bye bidahaguruka. Wumvise agaciro k'iminyururu? Ubu aba baririmbyi hari ibyaha b'isi bakora nabo bakora, ariko kubera inshingano babamo, iyo ashaka gusa n'ucika umunyururu, agatima karamukomanga ati: "Abantu bakubonye kuri stage bazagira ngo iki, muntu w'Imana?" Umunyururu wo kuririmba ukaba uramukomeje. Ariko nubona ibisazi byawe bicagagura n'iminyururu bakubohesheje, ujye umenya ko ugeze kure kubi. Hano hica abantu bacagagura n'iminyururu, abo ujya kumva ukumva rwose ntibimuteye isoni guhagarara afite icupa, kwinjira mu kabari ahanditse ngo "Dusangire ubuzima bwiza", ngo ni uko shebuja ari umukoresha we, ngo naze bahaganire. Ujye umubwira atumva: "Jye ndi umuntu w'Imana, ndi ubwoko butuye ukwabwo." Nta mpamvu ntayo, ntayo. Mureke kugurisha icyubahiro Yesu yabahaye mu isoko ry'imburamumaro. Yesu agiye kugaruka. Niba ugikomeje kurwara ibicagagura iminyururu, ndashaka kukubwira ko uyu munsi Yesu ashaka kugukiza ibisazi byawe. Yesu arashaka kudukiza. Maze ikintu gitangaje, Yesu yahuye n'uyu musazi, aramubaza ati: "Witwa nde?" Undi ati: "Ngabo niryo zina ryanjye, kuko turi benshi." Ntiyigeze apfobya ibyaha bye. Uramutse wisobanukiwe neza, wamenya icyo Imana ishaka gukora muri iri teraniro, yagukiza ibisazi. Ngo bararebye basanga afite ubwenge nk'abandi, baratinya bati: "Uyu si wa wundi wikebeshaga amabuye asakuriza ku musozi?" Bati: "Ni we." "Uyu si umwe wacagaguraga?" Bati: "Ni we." Ndashaka kugutangariza ko ubuntu bw'Imana nibutura muri wowe, uzamenya uko barya, uzamenya uko bambara, uzamenya uko bakora, uzamenya amagambo avugwa n'atari ayo kuvugwa, ku buryo abantu bicara bakavuga amagambo y'ibishegu, amagambo y'urukozasoni. Ijambo riteye isoni ntirikave mu kanwa kanyu. Hano hari abagore bakunda gutebya n'abakobwa, aha hari abagabo bavuga ibigambo by'urukozasoni, ntatinye no kuvuga amazina y'ibyo abantu bambariyeho, akabivuga rwatu n'abana bumva. Wowe uri umusazi w'umweho. Ntabwo ntukanye, nuko ndi kwigisha. Niba bimeze bityo, waba useka intumbi kandi nawe uri kurya icyagenje gute, icyayishe. Uyu musazi uri mu mva ndi kumwigisha nk'urugero. Waba rero uri kumuneguriza izuru, uri kumva amateka ye, ariko nawe imibereho nk'iye ariyo wibereyemo. Niyo mpamvu insanganyamatsiko yavuga ngo ntugaseke intumbi kandi nawe urya icyagenje ute, icyayishe. Nyemerera, uyu ni umunsi wo kuzura Yesu. Uyu ni umunsi wo kuzura Yesu yatangije. Uyu ni umunsi wo kuzura abantu. Umunsi w'Isabato niho Yesu yajyaga azura abantu. Nyemerera muri aya manywa Umwuka Wera w'Imana akwinjiremo, akurekesha ibyaha bya bindi by'ibitegetsi biri imbere mu mutima, bimwe bifata imyanzuro. Yesu akugirira icyizere, ari kuguhamagara, ntiyiteguye kukwirukana. Nubwo warashayishije bingana iki, Yesu araguhanagura. Aho waba warageze hose, ibara n'isaro waba warataye byose, Yesu arakugarurira icyizere. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14.